Yes, reka nongere mbifurize kandi byose mbifurize komeza kuboneza mu muri mudukurikiranye umunsi ku munsi babwira ngo turakunda kandi tukunda n'ibitekerezo mutugezaho mutubwira ko mukunda ibiganiro byacu tubagezaho umunsi ku munsi aho natwe tuba duhari kugira ngo dukomeze mubane na cyangwa se natwe dukomeze tubane namwe mu biganiro byacu ushaka kwibaza ngo aka kanya ngarukanye inkuru cyaka kanya inkuru ngarukanye ni inkuru idasanzwe cyangwa se ni inkuru ishobora kubitangaje mu matwi yawe ariko ibibaye byose tugomba kubyakira ndese ubwo tugashakisha uburyo kugira ngo tubikemure reka mbambire kujya ngo nangire ikiganiro cyangwa se kujya ngo nangire ikiganiro cyacu mbasuza abantu bari mu Rwanda suza abantu bari mu bihugu bitandukanye mihana imbibi n'u Rwanda suza abantu bari hanze y'u Rwanda mbabwira ngo namwe turabakunda kandi tunakunda ko muduhora hafi cyangwa se dukunda yuko muhora mudutekerezaho mu bikorwa byanyu muhoramo bya buri munsi reka tubaye ikaze ndetse tubabwire ngo turabakunda kandi cyane. Mu minsi yashize nakoze ikiganiro ikiganiro nagiranye n'umwe mu bashuti wanjye cyangwa se n'umwe mu bantu tubana kuri imihanda aho twagadiraga kugufatwa cyangwa se kugutabwa muri yombi kwitwa Sengabo Jean Bosco cyangwa se uzwi ngafata ku muvuta nkumbwa ngo nanyambaga ndetse nyuma yaho hari inkuru yabanje gusakara cyangwa se inkuru yabanje gukwirakwira hirya no hino ivuga yuko uwitwa Miss Mwito Divine yatawe muri yombi ndetse ko uyu munsi ashaka kubacumbikiye muri polisi cyangwa se acumbikiye mu nzego z'imitekano. Iyo nkuru kuyitangaza byari bigoye cyangwa se iyo nkuru kuyivuga utabihagazeho byari bigoye kubera ko natwe nk'abanyamakuru tuba dufite inzego tubiye bisaba kugira ngo tunyireho cyangwa se tubanze dupereze amakuru tugiye gutanga kugira ngo abe afite ishinyo cyangwa se amakuru abe yizewe. Icyo gihe nandikiye umuvugizi wa polisi y'u Rwanda imubaza kwitabwa muri cyangwa se kuba Mwito Divine yaratwaye imodoka cyangwa se akaza gukora impanuka. Icyo gihe umuvugizi nacyo yigeza nangariza biba ngombwa ko mbanza gutegereza yuko itangazo risohoka kubera ko burya izi mbuga dukoreraho nabo babanza kubyumva cyangwa se babanza kugira ngo babimenyeshwe cyangwa se babanza kugira ngo nabo batoze amakuru cyari cyane nko umuvugizi wa polisi cyangwa se umuvugizi wa polisi y'igihugu babisaba kugira ngo aze gutangaza nayo ibintu ahagaze cyangwa se ibintu yamaje gutozaho neza. Icyo gihe inkuru narikoze ariko ndirinda kugira icyo mvuga cyangwa se ndirinda kugira icyo nangaza kuri aya makuru bitewe n'uko inkuru yanjye nari ifite itari yuzuye ariko inkuru nayo ifite ako kanya yavugaga yuko uwitwa Miss Mwito Divine ku ijoro rya tariki 17 aribwo yavaga ahitwa ku Kimironko cyangwa se abazira karitsiye marazizi neza uvuye Remera ukomeza ngo yaravuye mu birori by'ahantu ngo n'inshuti ze ariko ngo biza gutuma ngo uyu mukobwa yatwariraga ku muvuduko uri hejuru yashoboka ko wenda ashobora kuba wenda yihutaga cyangwa se ashobora kuba yarafite izindi gahunda agiyemo ngo ariko icyari kibabaje cyangwa icyari kigoye ngo nuko ngo uyu mukobwa ngo yanyweye ku gatama cyangwa se yanyweye ibisembuye. Si ubwa mbere uyu mukobwa avuzweho zino nkuru cyangwa se si ubwa mbere uyu mukobwa agaragajwe zino nkuru mbere yuko bino tuyivuga hari indi nkuru cyangwa se hari indi nkuru yigeze gutangazwa ivuga yuko Mwito Divine yakoze impanuka hari mu mwaka ni inkuru katurebe ku nkuru igihe banditse yasohotse ku inkuru ya 2 mwihanganye nibeshye gatoya ni inkuru yasohotse ku itariki 20 n'eshatu September mu mwaka wa 2023 ahagana saa 5:40 nibwo igihe yakoze iyi nkuru. Umutwe w'impanuka cyangwa se umutwe w'inkuru wagiraga uti Miss Mwito yakoze impanuka. Mwito Nshuti Divine wabaye Miss Rwanda 2022 yakoze impanuka ikomeye imodoka irangirika nawe arakomereka
byoroheje amakuru igihe ifite nuko muheto yakoze impanuka kuri uyu wa gatanu tariki ya 22 Nzeri 2023 yayikoreye Kimironko mu mujyi wa Kigali. Impanuka yamuteye igikomere ariko cyane cyane ijisho rimwe rye rigira ikibazo ku buryo kuri ubu ari mu bitaro bya Ecodeside aho benshi bazi nko kwangirwa. Inshuti Divine Muheto yabaye Nyampinga w'u Rwanda mu mwaka w'2022 asimbuye Miss Rwanda 2021 ari we bita Ingabire Grace. Amafoto mwo kuyabona ni ya modoka yari yahawe cyangwa se yari yaho begukanaga ikamba rya Nyampinga w'u Rwanda. Urabona ko imodoka yangiritse ku rwego, ubona ko ariko kongera kuyisana cyangwa se kongera kuyikoresha, ariko kubw'amahirwe imodoka yongeye gukora. Indi foto mubona hasi ni umunsi uyu mukobwa yaramaze guhabwa imodoka cyangwa se yaratangiye kujya ayitemberamo. Kuri uyu munsi rushaka kwibaza ngo byagenze bite, Rwanda National Police imaze gusohora itangazo mu gihe kitarenze iminota 20 ndimo gukora inkuru ivuga ati polisi iramenyesha ko Miss Muheto Divine yafashwe kubera gutwara ikinyabiziga yanyoye ibisindisha birengeje igipimo kandi na ruhushya rwo gutwara ibinyabiziga agira, kugonga no kwangiza ibikorwa remezo hamwe no guhunga nyuma yo kugoga. Ibi ntabwo ari ubwa mbere yari abikoze, yakorewe dosiye ishyikirizwa ubushinjacyaha. Ati nagari bwa mbere yarayikoze iyi manuka cyangwa se nagari bwa mbere yarakoze ibi. Urumva ko hano hantu harimo ibyaha, urumva ko gutwara icyambere ko ikinyabiziga wasinze bifite icyaha kibihano. Iyo utwaye imodoka bwa kabiri uyu munsi nta byangombwa ufite cyangwa se na perimi cyangwa se uruhushya rwa bwo gutwara ikinyabiziga, nabyo hari amategeko abihana. Ikindi mu nkuru zavuze cyangwa se mu nkuru nabashije kumva mu mutwe yanjye, nuko byavuzwe yuko uyu mukobwa yagonze umukindo hano ku Gishushu ukivara muri Feruje. Bivuga yuko yagonze umukindo ngo ndetse ngo imodoka nayo ikaza kwangirika cyane, ngo ibi ngo byanatumye ngo ari nabwo ngo yahise ngo abyuka yirukanka cyangwa se abyuka ashakisha uburyo yakiza amaguru cyangwa se yavaho kugira ngo polisi itaza kwamusanga. Urumva ko nabyo ni icyaha kuba yaratwaye imodoka yasinze, icyo ni kimwe. Gutwara imodoka nta byangombwa afite byo gutwara ikinyabiziga ni irindi kosa. Ikindi cya gatatu ni ukugonga ibikorwa remezo, ubwo ni umukindo. Ikindi cya gatatu ni uguhunga inzego z'umutekano bitewe n'ibyo azi neza ko yarakoze kandi azi neza ko bihanwa n'amategeko. Ni inkuru isa nk'aho itunguranye cyangwa se ni inkuru navuga ngo isa nk'aho ibabaje ku ruhande rumwe, ariko tukibaza ngo ese ibi bintu koko niba umuntu akoze ikosa ku nshuro ya mbere bikarangira, inshuro ya kabiri nabwo umuntu akongera agasubira irya kosa ryo bita insubiracyaha, ibi bintu koko birakwiye? Icya gatatu ni iki? Ni gute umuntu ashobora kuba yarahawe ikamba mu mwaka w'2022 cyane cyane ko twabonye ko aribwo yahawe n'imodoka, urumva aribwo yahawe n'imodoka muri uyu mwaka, ku buryo ushobora kumara umwaka umwe ukamara umwaka wa kabiri ukamara n'umwaka wa gatatu utaratunga uruhushya rwemewe cyangwa se uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga. Sinzi ukuntu nabyita kubera ko sinzi n'ubushobozi cyangwa se sinzi n'impamvu aba bantu batanga bino bihembo cyangwa se abantu batanga zino modoka. Sinzi niba babanza kugenzura neza ko uyu mukobwa aba afite icyangombwa cyangwa se niba aba yarize amategeko y'umuhanda, kugira ngo babanze kuko barebe neza ati ese imodoka tugiye kumuhereza byo byose afite ubushobozi cyangwa se afite ibyangombwa bya burundu byo kuba yayitwara. Ese koko aba yatabifite bwo ntihaba hari ubundi buryo bashobora kuba bamwishyurira wenda mu mayito ikore, kugira ngo uyu mukobwa cyangwa se uyu mwari cyangwa se uyu mu Miss Rwanda abe aba atakora amakosa nk'aya yakoze? Ni ikibazo nawe ubwawe kugira icyo ushobora kwibaza ngo
Ese biterwa n'iki kuba umuntu ashobora kumuhereza imodoka nk'iyi cyangwa se kukwemera ko uzajya ugenda mu muhanda uzi neza ko ari nyabagendwa uzi neza ku muhanda ugendamo abato ugendamo abakuze ugendamo abasaza ugendamo abasheshe akanguhe ndetse n'abandi mu myaka yo hejuru nta byangombwa ufite icya kabiri noneho kinagoye no kumva ngo cyangwa se biteye n'agahinda no kumva ngo nyaminga w'igihugu cyangwa se nyaminga w'u Rwanda umwaka wa 2022 yatwaye ikinyabiziga yanyoye ibisindisha ni inkuru ubwo ari kugira icyo ushobora gutekereza ubaye nk'umubyeyi cyangwa se ubaye uri nk'undi mubyeyi nawe ufite umwana ungana nawe ni ibintu bibabaje cyane ni ibintu biteye agahinda kumva ko umwana wawe yasohotse cyangwa se yagiye ahantu runaka bikangombwa ko nyine hamwe ibyo bisembuye kugira ngo wenda asabane n'abandi cyangwa se uko gusabana n'abandi nibuke yuko afite imodoka agomba kugira gute kujya mu muhanda agatwara ahubwo tuzi neza ko muri iminsi leta nabyoroheje cyangwa se hari n'utubari twagiye tubyoroshya ariko mbere nibwo byari bikomeye cyane aho umuntu cyangwa se akabari kabaga bafite abo twitaga ngo ni abasharuwa kera abasharuwa ni abantu bafasha abandi cyangwa se ni abantu babaraho utubari ni abanyabiraka bahoraho bashobora kuba bakwifashishwa mu gihe uzi neza ko wanyweye ku nzoga cyangwa se uzi neza ko wanyweye ibisindisha aho babaho ubahereza amafaranga makeya bakaba bakugeza iwawe ndetse n'imodoka bakayigupakira iwawe we akongera agatega imodoka agaruka mu rugo urumva ko ni ibintu bigoye ndetse ni ibintu uyu munsi tukwiye kwamaganira kure cyangwa se ni ibintu tukwiriye kunenga twivuye inyuma mu bitekerezo by'abantu batandukanye bagize icyo bavuga kuri mwisi mwitu cyangwa se kuri ibi bintu yakoze uwitwa ni amazina kuri Twitter basigaye bita ngo ni Catfish yavuze ngo nayo nzi ko iyo batanze iriya modoka muri Miss Rwanda bayiguhana na peribe ariko reka tumubwire yuko bidakunda cyangwa se bidashoboka kubera yuko buri munyarwanda wese cyangwa se buri mwenegihugu wese yemereye kuba yajya mu ishuri akiga amategeko y'umuhanda ndetse akiyandikisha akajya gukora yagahaga uruhushya rwa burundu rwo gutwara ikinyabiziga mu Rwanda rero nago bishoboka ko ushobora kuba wahabwa imodoka nka Miss Rwanda ngo uhabwe na perime yayo kandi nta rwego rwigeze ruguheza kandi tuzereza ku rwego rutanga perime mu Rwanda ari polisi y'igihugu inashinzwe no kugenzura imikoreshereze y'imihanda ngo icyo ngukundira igihugu cyacu kigendera ku mategeko abo twemeranywa ni mu like uyu mwita DJ Theo Kabosi anashyizeho ni foto undi witwa Kariza nawe yanditse ngo si ubwa mbere yabikoze which means insubira cya kandi na perime yagiraga hakozwe iki biba hakozwe iki biba ubwa mbere nacyo ni ikibazo umuntu yakwibaza niwe kuko mu mwaka wa 2022 uyu mukobwa nabwo yaragonze inyubako kandi nabwo urumva ko se times yabikoreye hehe yabikoreye nanone iki ku Kimironko kandi uyu munsi nabwo yaravuye ku Kimironko ari mu nzira ataha ubwa mbere bwo yakorewe iki urumva ko ni ibintu bigomba kuzagaruka cyangwa se niba dosiye yamaze gushyikirizwa yamaze koherezwa mu bugenza cyangwa se yamaze koherezwa mu bushinja cyangwa nk'uko polisi y'u Rwanda yabivuze urumva ko uyu mukobwa dosiye yamaze guterwa kandi agomba kubiryozwa ngo mwiriwe neza Rwanda National Police dukunda ese nta kuntu mwajya mupima uwakoze impanuka mukareba ko nta biyobyabwenge n'urumogi kuko byaba intandaro y'impanuka kandi twamenyereye ko hapimwa inzoga gusa sinzi ariko uno mugabo nabwo nshaka kumusubiza nka Rwanda National Police ariko ngiye kubumenya cyangwa se kubyo namabashije kumenya nuko hariho urwego rwitwa Rwanda Forensic Laboratory rukora ibijyanye no gupima bya gihanga cyangwa se rupima rufite ubushobozi bwo gupima ibintu mu buryo bwa gihanga yuko uyu munsi rushaka kuba bapima ibijyanye no gupima ama DNA uyu munsi bapima ikigero wenda cy'inzoga umuntu yafashe cyangwa se ibiyobyabwenge afata nk'uko ejo bundi witwa Segabo Jean Bosco cyangwa se fata ku mavuta yapimwe nawe ibiyobyabwenge ashobora kuba akoresha basanga byararenze ndamubwira yuko uyu munsi hari urwego rwitwa Rwanda Forensic Laboratory rukora ibi bipimo by'ubuhanga cyangwa se ibipimo utapfa gusanga kwa muganga cyangwa se ahantu hari hose aba bana koko ubu tuzabagire gute
koko ibi ni ugusebya umubyeyi we, ni ukuri nako umubyeyi atagerageje kurera no kwigisha ariko bikarangira umwana atengushye umubyeyi bene akageni akisanga mu makosa nk'aya. Gusa birabareba. Uyu yitwa Nshimiyimana Enoki nawe yagize icyo avuga kuri Miss Divine kuntu yari mwiza se we, ariko ubwo nakuntu umuntu yaza akaba yamwitangira maze Miss wacu hakarekurwa, ibyo ntabwo byashoboka. Icyaha ni gatozi kandi umuntu ahandirwa icyaha aba yakoze niko amategeko y'u Rwanda atubwira cyangwa se akora. Ubwo aba Miss bagiye babahitamo barebye ko bafite perime, none ziriya modoka bazihabwa gute na perime? Nicyo nabanje kuvuga bwa mbere, mvuga ngo ese niba u Rwanda niba risuzu iki, kwako ninzi ko ariwe kujya gukora na Miss Rwanda mu gihe yari gihari itanga ziriya modoka. Nge nibaza neza ko mbere yo kugira ngo iriya modoka iguhereze ubundi bakagombye kureba neza niba ufite ibyangombwa byuzuye byo kugira ngo utware imodoka cyangwa se niba warabyize cyangwa se niba warahuguwe. Ni gute ushobora guheza umuntu imodoka ku munsi wa mbere atazi neza ko afite ibyangombwa, utazi neza ko yize amategeko y'umuhanda, cyane cyane ko n'ushobora kwereka icyapa rwose ugasanga utereye inyuma ya huye? Aya ni amafoto muri kubona igihe yatwaraga ikamba. Imana imworohereze basi. Not good for the Miss, for the Miss Rwanda. Yavuze ati Imana imworohereze, ntabwo bikwiye nka Miss w'u Rwanda. Hano hari komantere zose ntabwo ariko mba agomba kuzisoma, harimo zitaba zivugitse rwose ziba zikocamye. Na amagambo menshi mwiriwe neza polisi yacu dukunda, nifuzaga ko mwareka mafungwa mu mwanya wa muheto imyaka yose ugazamukatira. Nasohoka kamimba kubyarana nawe umwana umwe. Murakoze. Aba ni abakoresha Twitter bagiye babigaruka cyangwa se bagiye bagira icyo babivuga. Icyo nshaka kugira ngo kano kanya tuvugeho ni iki? Ibi byakagombye cyangwa se ibi byakabere ya Karorero ku bandi bantu bose bitwa ko badafite perimi. Uyu munsi niba ushobora kuba uzi ikinyabiziga cyangwa se ukabuzi gutwara mu muhanda cyangwa se ukabuzi gutwara mu mihanda cyangwa se mu muhanda mugari, nabyangombwa ugira uyu munsi uratekereza iki? Niba uzi neza ko uzaba ugomba gukwepana n'abashinzwe umutekano, njye nakugira inama yo kuba ushobora kwegera amashuri menshi arahari. Amashuri menshi yigisha amategeko y'umuhanda arahari. Uwitwa Mwarimu Kirema nawe ni umwe mu bantu ushobora kuba bagufasha kugira ngo aguhugure cyangwa se akwigisha ikinyabiziga, hato na hato utazagwa muri aya makosa cyangwa se utazagwa muri aya moshya. Kubera ko muri iyi minsi umuntu wese asigaye yumva akazi imodoka, cyane cyane ko muri iyi minsi ngo haje na automatic, yumva ko automatic ngo ni ukuyobora, ngo amara kuyobora ngo ugashyira imodoka mu muhanda nyine ukaboneza. Ariko ubwo bivuga yuko igihe cyose uhuye n'umupolisi, nabo nzi neza ko batarya ruswa, agomba kuguhana cyangwa se agomba kuguhana yiyanukire, kubera yuko ejo ushobora kuba wateza ikibazo mu muhanda, ushobora kuba watezamo impanuka kubera yuko umenyereye gutwara ikinyabiziga. Ejo ushobora kuba wanywa izo nzoga ugasanga uteje ikibazo mu muhanda kubera yuko ntabwo byemeye kugenda wasinze cyangwa se wanyweye ibisindisha. Ikindi kubangamira cyangwa se ku mu Rwanda niba uyu munsi twarashyize imbere ikijyanye n'isuku, biragoye kuba rwajya kugongura mu kindo. Sinzi umuntu wambwiye ngo mu Rwanda amategeko avuga yuko mwigonza umukindo ubundi nguka ngo utanga amande ngo ngana na miliyoni y'amanyarwanda. Niko umuntu yambwiye ati buri uriya mukindo buriya ngo uhagaze miliyoni, ariko rero nta kuntu utabahagaze miliyoni. Ese uriya mukindo niba babanza kukorera inuza bakabanza bakawuharurira bakawutererwa akarima karabo bagashyiramo ifumbire bakagira ubwo bazana imirama bakawutera ku mezi atatu bawukurikirana bawuconga ugakura, ubwo ibaze nk'uwo mukindo bivuga yuko Miss Muheto Divine yagonze kugira ngo uzawufate cyangwa se uzawurandure, kuko bisaba kugira ngo uwurandure utere mu ndibaze nk'igihe bizafata kugira ngo uwo mukindo wongere uzamere ugere aho
uyu warugize ni ibihe bifata igihe kandi bisaba kugira ngo uwo mukozi nawe wawukoze cyangwa se uwo mukozi nawe uwumenya cyangwa se uwitaho mu buzima bwabo bwa buri munsi cyane cyane ku buriya ni ibihingwa bigira ubuzima bwabyo asaba kugira ngo nawe awiteho awukurikirane umunsi ku munsi bityo nawe ukwezi yo gushize abakeneye iki abakeneye kugira ngo nawe azahabwe insimbura mu gisanga zazahabwe igihembo cyo kuba yarakurikiranye kandi uwo muheto cyangwa ngo umuheto uwo mukindo ugakura reka vuga ngo reka dutegereze inzego z'umutekano cyangwa se reka dutegereze polisi y'u Rwanda cyangwa se dutegereze ababifite mu bushobozi cyangwa se abifite mu bubasha bazatubwira ikizakurikiraho cyane cyane yuko dosiye yamaze gushyikirizwa ubushinjacyaha ndetse uyu munsi akaba akurikiranyweho ibyaha birimo kwangiza ibikorwa remezo hakaba harimo icyaha cyo kuba atwara imodoka yasinze icya kabiri hakaba harimo kuba atwara imodoka na perimagire cyangwa se na ruhushya waba udafite icya gatatu kimwe gisa nkaho nacyo kina kitari cyo no kwishimira ni uguhunga cyangwa se guhunga inzego z'umutekano bitewe n'ibyo uzi ko wakoze kandi uzi neza ko ugomba kubihanirwa urumva ko byose ni ibigize icyaha reka tureke ubushinjacyaha cyangwa se abafite ubushobozi bagerageze bashakisha uburyo bwose bushobora kugira ngo uyu mukobwa acishwe akanyafu cyangwa se akerwe kugira ngo hatazagera undi muntu witwaza icyo ari cyo cyangwa se hatazagera undi muntu witwaza uwo ari we akaba yakora amakosa kandi uyu munsi dufite ubuyobozi bwiza dufite igihugu cyiza kandi kidutoza gukora ibintu biri mu mucyo reka mbashimire se mbabwire ngo ibiganiro byacu nakagaruka ciao ciao.